Maze gusoma igitabo cya Karoli Habonimana mu wa dernier tutsi y'umututsi wa nyuma nahise numva amayunzwe ari wacu n'abanyamayunzwe ari abaturanyi n'abavandimwe nageze hano kandi numva mu mutwe rya jambo rutwitsi rya ry'uwari perezida wa Repubulika Theodore Sinikubwabo numva ingoma n'amafirimbi numva imihoro batyaza ku mabuye numva imbyino n'indirimbo tubatsembatsembe mbona abana bavugiriza induru abatutsi bari mu bwihisho mbona inzira y'umusaraba kuri Kaluvariyo mbona imirambo mbona imivu y'amaraso itemba kuri iyi misozi maze numva ituza abantu bashize abanyamayunzwe by'umwihariko mukomere dufite u Rwanda dufite ubuyobozi bwiza budukunda jenoside yakorewe abatutsi ntizasubira ukundi abacu tubaha agaciro bambuwe ntibazazima duhari nyakubahwa Soraya Hakuziyaremye Minisitiri w'Inganda ubucuruzi n'inganda akaba n'umushyitsi mukuru nyakubahwa Komiseri Mukuru Gasana Emmanuel Guverineri w'Intara y'Amajyepfo Bwana Habarurema Valence umuyobozi w'akarere ka Ruhango Bwana Munyanziza Narcisse uhagarariye umuryango Ibuka nyakubahwa Senateri banyakubahwa Abadepite Bwana Iragena Jean Baptiste uhagarariye abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi Mayunzwe bayobozi b'ingabo na polisi Musenyeri Rutaganda Alphonse n'abanyakubahwa bahagarariye amadini n'amatorero babyeyi bavandimwe rubyiruko mwiriwe mbere na mbere nagira ngo mbashimire ku butumire mwangirijeho bwo kwifatanya namwe muri uyu muhango wo kwibuka ku nshuro ya 25 inzirakarengane za Jenoside yakorewe Abatutsi Mayunzwe ndihanganisha by'umwihariko Seminega Jean d'Amour umaze kutugezaho ubuhamya nkanihanganisha abarokotse Jenoside bose muri aka karere nimukomere mwese mwabuze abanyu ariko mufite umuryango mugari umuryango nyarwanda uzabahora hafi uyu munsi njye n'ubwa mbere mu buzima bwanjye ngeze i Mayunzwe ariko ntiyagera nahise mpibuka nahise mbona amashusho nahise numva amajwi nk'aho ari ahantu nabaye ubuzima bwose maze gusoma igitabo cya Karoli Habonimana mu wa dernier tutsi y'umututsi wa nyuma nahise numva amayunzwe ari wacu n'abanyamayunzwe ari abaturanyi n'abavandimwe nageze hano rero mpita nibuka umubano mwiza warangaga abaturage bo kuri iyi misozi nibuka Celestine Ruhigira wasabanaga n'abantu bose mu kabari ke n'ahandi mbona umugore we Odette Mukankuranga asoma Bibiliya ntagatifu anacira imigani abana be mbona Nyabutoto yiruka imisozi yishimye n'umuvuduko mwinshi mbona Fidele Rwirangira yigisha Karoli gukina igisoro nageze hano kandi nibuka numva mu mutwe rya jambo rutwitsi rya ry'uwari perezida wa Repubulika Theodore Sinikubwabo numva ingoma n'amafirimbi numva imihoro batyaza ku mabuye numva imbyino n'indirimbo tubatsembatsembe mbona abana bavugiriza induru abatutsi bari mu bwihisho mbona inzira y'umusaraba kuri Kaluvariyo mbona numva imiborogo mbona Renard Sebuyonde abambye ku rutare rwa Kaluvariyo mbona imirambo mbona imivu y'amaraso itemba kuri iyi misozi maze numva ituza abantu bashize maze nongera kumva kandi ijwi rya Mukankuranga aririmba indirimbo y'Imana twaririmbye kare nyiribambe ndaje nyakire numva amarira y'abagore n'abana mbona imisarani mbona urupfu rw'agashinyaguro banyacyubahiro muteraniye hano babyeyi bavandimwe urubyiruko uyu musozi uri inyuma wanzaratsi n'indi misozi ya Mayunzwe ntabwo ari imisozi y'umurenge wa Mbuye gusa ahubwo ni imisozi y'u Rwanda ubu bwicanyi uko ubwicanyi bwagenze i Mayunzwe mu mwaka w'1994 niko bwagenze henshi mu gihugu ni ngombwa kandi kwibutsa ko Jenoside yakorewe Abatutsi itari ikiza cyaturutse mu kirere
Jenoside yateguwe na leta ku nzego zose zaba za guverinoma inzego z'ibanze inzego za gisirikare amashyaka ya politiki ndetse namwe mu mashyirahamwe atari aya leta Jenoside kandi yashingiye ku ngengabitekerezo yari imaze imyaka irenga 35 mu gihugu ndetse guhohotera abatutsi harimo na Jenoside bikaba byaragerageje inshuro nyinshi mu myaka ya za 59 62 muri 63 ku gikongoro muri 73 mu mashuri no muri za 90 imurambi mu bugesera ikibirira imukingo ku kibuye n'ahandi Jenoside rero ni icyaha ndengakamere tugomba twese kwibuka ubuziraherezo intego y'uyu mwaka no kwibuka twiyubaka iyo twibuka ntabwo twibuka gusa icyaha cyakozwe Jenoside ahubwo twibuka cyane cyane abo cyakorewe ntabwo twibuka urupfu rubi bapfuyemo gusa ahubwo tunibuka amazina yabo nk'uko umuhanzi Bonhomme amaze kuyavuga muri indirimbo twibuka amasura yabo ubuzima babayeho tugacanura umuriro rutazima kugira ngo tutazabibagirwa twibuka cyane cyane imiryango yazimye nubwo abicanyi bifuzaga gutsemba abatutsi bose kugira ngo ntihazagire n'ubibe kuko basaga iyo miryango twibuka ntizazima duhari twibuka kandi twiyubaka twubaka igihugu gifite umutekano usesuye kigendera ku bumwe ubwiyunge n'ubworoherane kandi giteza imbere ubukungu n'imibereho myiza y'abaturage turiyubaka kandi dushimira ingabo za FPR inkotanyi ku butwari n'ubwitange zagize zihagarika Jenoside yakorewe Abatutsi zigahashya ingabo za Habyarimana zarimo zikora ibara mu gihugu hose zishyigikiwe n'ingabo z'Abafaransa mu gihe ingabo z'umuryango w'abibumbye MINUAR zo zaranzwe muri rusange n'ubugwari zikarebera ubwicanyi muri uyu mwanya ariko nagira ngo nibuke abasirikare bake cyane ba MINUAR bitwaye gitwari abo ni abasirikare bakomokaga muri Ghana ndetse n'umusirikare w'umunyasenegal Kapiteni Mbaye Diane wakijije wenyine Abatutsi bagera ku 1000 kandi yari yatereranywe n'ubuyobozi bwe ku cyicaro cy'umuryango w'abibumbye i New York iyo ntwari yaje gutabaruka ku itariki ya 31 Gicurasi 94 izize igisasu nawe turamwibuka kandi dufata mu mugongo umupfakazi we Yassine Mar Diop n'abana be abanyacyubahiro muteraniye hano babyeyi bavandimwe urubyiruko amateka ya Jenoside muri Mayunzwe n'ahandi henshi mu gihugu atwereka ko icyo cyaha cyateguwe kandi kigakorwa n'abanyarwanda b'ingeri zose kuva kera abanyamayunzwe nk'uko byavuzwe bageragezaga kubana neza nubwo urwango rwibasiraga abatutsi rwari rwarahawe intebe mu gihugu hose benshi muri mu bari batuye imisozi bakaba barumvaga ko Jenoside itashobora kugera ino kuba rero ubwicanyi Mayunzwe bwaratangiye mu matariki ya 24/24/1994 iminsi 17 nyuma y'ihanwa ry'indege ya Habyarimana byonyine bigaragaza ko abahutu ba Mayunzwe bari basanzwe n'ubundi barwanya Habyarimana nta burakari urupfu rwabateye muzehe Mazimpaka yabivuze emerende n'interahamwe muri aka karere byari mbarwa kuko ahubwo kari kiganjemo imideri n'andi mashyaka arwanya ubutegetsi bwa Habyarimana ikibabaje ariko nuko uko bamwe mu bayobozi ikibabaje ariko nuko bamwe mu bayobozi n'abayoboke b'ayo mashyaka yakoranaga neza akabana neza n'abaturage baje guhinduka Abatutsi maze bijanika mu bwicanyi abaturage bamwe rero bafashe imihoro na ntamungano y'umwanzi abandi bafata ku ngufu abakobwa bareranwe n'ababyeyi babareze abandi bavuza amafirimbi abandi bararirimba ngo tubatsembatsembe abandi bavugira izindi Abatutsi bihishe hakaba hari n'abandi baherekezaga agatsiko k'abicanyi barebera ariko ntacyo bakora abo bose ariko bagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi tugomba rero kugira ubutwari bwo kureba Jenoside uko yagenze tukareba abayikoze bose ntituyitirire abafashe umuhoro n'ubuhiri gusa ntituyitirire abasirikare n'interahamwe gusa kuko byaba byoroshye kuko byari amayeri yo kwikuraho icyaha kandi abenshi muri twe baragikoze uwagize uruhare urwego rwose muri Jenoside niyo rwabo rwo kurebera kogeza cyangwa kudahisha abahigwaga kandi abifitiye ubushobozi
uwagomba kubyemera akabisaba imbabazi. Banyacyubahiro muteraniye hano babyeyi bavandimwe urubyiruko, ndashimira byimazeyo abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi Mayunzwe n'ahandi mu Rwanda kubera ubutwari budasanzwe bagaragaje. Kurokoka Jenoside byonyine byari ubutwari, biragoye kwishyiramo umubabaro wanyu muri biriya bihe, waba wo ku mubiri, waba wo mu mutwe, uko bwije uko bukeye iminsi ijana yose ikarinda ishira. Biragoye kwiyumvisha ko abaturanyi banyu babandi bazaga kurahura iwanyu no gusangira namwe, abana mwarize cyangwa mwagirukanye, abagabo mwasangiraga kwa Ruhigira n'ahandi, n'ababyeyi mwasenganaga aribo babahinduka bakabacira urwo gupfa, bagafata icyemezo cyo kubanyuza mu nzira y'umusaraba, bakabagira imfubyi, bakabagira incike, bagafata abagore n'abakobwa maze bakabashyira mu nzu y'amahano. Birababaje kuba abarokotse Jenoside barashoboye kwiyubaka kandi nabyo ni ubundi butwari. Umwana wacitse ku icumu agasigara ari imfubyi, umubyeyi wagizwe incike, umugore n'umukobwa bandujwe indwara zidakira, abagabo n'abasore bagizwe ibimuga, imiryango yasenyewe, bose kuba barafashe icyemezo cyo kubaho bakiyubaka, bakubaka imibiri yabo, bakubaka ubwenge bwabo, bakubaka ubuzima bwabo, bakababarira, bakubaka sosiyete nyarwanda, nabyo ni ubundi butwari budasanzwe. Leta y'u Rwanda n'abanyarwanda muri rusange tukaba rero tubafitiye umwenda, kuko kuba mwariyemeje kubaho ntabwo mwabikoreye mu bwanyu gusa, muriho kuko munabereyeho abanyu bigendeye bari mu iruhuko ridashira, muriho kuko mushaka ko abanyarwanda bose babaho, muriho kuko mwifuza ku Rwanda rubaho ubuziraherezo. Mwakoze byinshi, mwigomwa byinshi, ariko bikaba bigaragara ko ku ruhande rwacu tutarakora ibihagije. Niyo mpamvu mbona hakwiye gukorwa ibintu nibura bine bigamije kwisungana namwe kurushaho no kubashyigikira. Icya mbere, abanyarwanda twese nta n'umwe wiheje, tugomba gukomeza kwitabira imihango yo kwibuka mu Rwanda hose. Kwibuka ntabwo ari iby'abacitse ku icumu gusa, kwibuka ni inshingano ya buri munyarwanda. Abahungu umunsi nk'uyu kubera ipfunwe n'ibyo bishinja, kubera guhakana no gupfobya Jenoside yakorewe Abatutsi, cyangwa se abumva ko kubasaba kwitabira imihango iyi mihango ari ukubatesha umwanya, ndabasaba rwose guha agaciro gakwiye imihango yo kwibuka, kuko ari amateka y'u Rwanda aho tugomba twese gufata mu mugongo abagize ubutwari bwo kurokoka, ari nako dusubiza amaso inyuma tukisuzuma natwe ubwacu. Icya kabiri, inzego zibishinzwe zigomba kurangiza vuba imanza z'inkiko gacaca, cyane cyane imanza zijyanye n'imitungo. Kuba hari abahamijwe icyaha cyo kwangiza imitungo ariko badafite ubushobozi bwo kwishyura, ntabwo bigomba kuba urwitwazo rwo kutagira icyo dukora mu kubahiriza urubanza rwaciwe n'urukiko. Hagomba ubufatanye bw'inzego zose mu gushaka uburyo bwo gukemura icyo kibazo. Ndasaba kandi inzego za Leta zibishinzwe kwihutisha imirimo yo gusana no kubaka amazu y'abacitse ku icumu, ndetse no gukemura inzitizi zimwe na zimwe zigenda zigaragara zerekeye ibigenerwa abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi. Ndabizeza kuzakurikirana ikibazo cy'aba Barundi b'ikinazi n'ahandi bagaragaje ubukana mu kwica Abatutsi muri aka karere n'ahandi. Icya gatatu, inzego za Leta n'abanyarwanda twese harimo nabo muri diaspora, tugomba kurwanya no guhana ibitekerezo bya Jenoside ikigaragara mu Rwanda no mu mahanga. Iyo ngengabitekerezo akenshi yongera ubukana muri ibihe byo kwibuka, ikaba igaragara cyane cyane mu mvugo, amashusho n'inyandiko bihakana Jenoside, biyipfobya, biyihishingiro, bivuga ko itateguwe, cyangwa se bivuga ko habaye Jenoside ebyiri. Ingengabitekerezo ya Jenoside igaragarira kandi mu bikorwa byo kwiba cyangwa kwangiza imibiri y'abazize Jenoside, gusenya, konona cyangwa gutesha agaciro inzibutso, ndetse no guhohotera abacitse ku icumu. Ingengabitekerezo ya Jenoside rero ntabwo ari ubwisanzure bwo kugaragaza ibitekerezo, ntabwo ari icyaha kindi cyihariye, ntabwo ari gushinyagurira no gutoneka abacitse ku icumu gusa, ahubwo ni gukomeza icyaha nyirizina n'intera ya nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Ikindi cy'umwihariko kigaragaza icyaha cy'ingengabitekerezo ya Jenoside nacyo gihanwa n'amategeko, cyavuzwe, ni ukudatanga amakuru yerekeranye na Jenoside.
Anga anda sabargose, huku wagare ibuka mukarele karuhango yabivuze. Ndasaba abanyamayunzwe abanyaruhango n'abanyamaruhango muri rusange bataratanga makuru yaho bajugunya imibiri n'inzira karengane bambuye ubuzima kudufasha bakaruhura imitima y'ababyeyi n'abana na n'ubu batarashobora gushyingwa mu cyubahiro ababo baguye muri genocide yakorewe abatutsi. Ndabinginze mutange amakuru yose atarayibice atari amakuru ayobya umubabaro mwateje urahagije mubushatsi mwagira uruhare mu kuworoshya. Icya kane mukunganira Muzehe Mazimpaka Andre Sana Karoli n'abandi batutsi batanze ubuhamya muri Mayunzwe n'ahandi ni ngombwa ko inzego za Leta harimo n'izishinzwe amashuri zongera ingufu mu kwigisha mu mashuri amateka ya Jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda kugira ngo ibintu bizajye bikorwa mu mihango yo kwibuka gusa. Iyi ni inshingano yacu nka Leta kandi abarimu nabo bagomba gushyiraho akabo ntibarangwe n'amarangamutima ahubwo basobanurira abanyeshuri ku buryo bwimbitse uko Jenoside yateguwe ikanashyirwa mu bikorwa ndetse n'uko abatutsi batotejwe ku ngoma ya Kayibanda na Habyarimana. Ibitabo n'imfashanyigisho birahari ku bwinshi. Banyacyubahiro muteraniye hano babyeyi bavandimwe urubyiruko, mbere yo gusoza nagira ngo nsabe abanyamuyunzwe cyane cyane u Rwanda rw'ejo gushishoza bakareba hirya no hino aho u Rwanda rugeze. Nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka wa 1994 igihugu cyacu cyari cyarabaye umuyonga ariko u Rwanda rwayubatse rwubaka inganda ruteza imbere ubukungu n'ishoramari rwubaka imihanda n'ibindi bikorwa remezo rwubaka amashuri amavuriro amazu n'amagorofa rwubaka inzego z'ubutabera n'izindi nzego za Leta rurengera ibidukikije ruteza imbere imibereho myiza y'abaturage ndetse n'ibyiza bimwe twagezeho tubisangiza amahanga. Ibi kandi byaturutse ku miyoborere myiza no kureba kure bya nyakubahwa Perezida Paul Kagame ndetse no kumurava w'Abanyarwanda. Ariko hari ikintu kimwe twubatse kirusha ibindi byose, twubatse umunyarwanda, twubatse ubunyarwanda, twubaka sosiyete nyarwanda igendera ku bumwe, ubwiyunge n'ubworoherane aho twese turi bene kanyarwanda nta vangura nta mwiryane. Ibi byose mbabwiye cyane cyane ubwo bunyarwanda nta wabisenya ndeba kandi namwe urubyiruko nta wabisenya mubireba. Niyo mpamvu mbasaba mwese gutekereza kuri uru rugamba bacitse ku icumu ndetse n'ingabo za FPR Inkotanyi batumye rubaho, gutekereza ku butwari bw'abanyeshuri b'Inyange ndetse mugafata ku rugero no ku musaza numvise hano Mayunzwe Anastase wabashije kuburizamo ibitero by'abacengezi mu mwaka wa 1998 Mayunzwe, maze namwe mukiyemeza kugirana igihango nabo mukagira ubutwari bwo kurinda ibyo twagezeho no kurengera iki gihugu. Banyacyubahiro muteraniye hano babyeyi bavandimwe urubyiruko, shoje nongera kwihanganisha abacitse ku icumu ariko ari nako mbasaba mwese gukomeza kwibuka twibaka. Kuri uyu munsi twibuka abazize Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mayunzwe mu mwaka w'1994, mbanje cyane cyane kwihanganisha abarokotse Jenoside b'i Mayunzwe kandi mbabwira nti mukomere. Mayunzwe nk'uko Muzehe Mazimpaka yabitwibukije yafatwaga nk'igicumbi cy'Abatutsi muri komine Tambwe n'Abahutu baho bitirirwaga umuryango mugari w'Abadanga bari batuye imisozi kubera imibanire myiza bari bafitanye, dore ko bafatanyaga muri byose bagahana inka bagahana abageni bagasangira akabisi n'agahiye ndetse ku rugamba bakabindwanya cyane. Nyamara mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 byose byarahindutse, abaturanyi bigabiza inshuti banywanye kuva kera, interahamwe zikomeye ziravuka, ku isonga yazo haza Sebuhuku wayoboye ibitero byayogoje Mayunzwe. Uyu yari umuturage usanzwe wacuruzaga mu kabari ndetse yari n'umwe mu rubyiruko rwa MDR.
inama zitegura ubwicanyi zagennye ko abatutsi bagomba kwicirwa ku musozi wa Nzaratsi uyu wari usanzwe ari umusozi bahungiragaho mu rwego rwo kwirwanaho kuva muri 59 bahereye ku basaza abakecuru n'abana bari bafite intege nke batabashije guhungira mu by'Imana ni Kabgayi barabica uwo musozi bawubatiza Karuvariyo uhereye uwo munsi kugeza n'ubu mu kubica barabazamuye bajya kubicira ku rutare ruri kuri uyu musozi wa Karuvariyo abo bananiwe kuzamurayo barabafashe bamwe babajugunya mu misarane ari bazima mu miryango y'abatutsi bari batuye hano imayunzwe abasaga 500 barishwe bashyinguye muri uru rwibutso rwa mayunzwe kuri aba hiyongeraho n'abandi basaga 400 nabo bashyinguye aha baturutse mu bice bitandukanye bya Ntongwe Nyamabuye Mugina uyu munsi twaje kubibuka no kubunamira ndashimira cyane cyane ababyeyi barokokeye kuri uyu musozi wa Mayunzwe banze guheranwa n'agahinda bafashe ya mbere barikomeza barera imfubyi zari zisigaye nta kivurira uyu munsi tukaba dufite ba Karori banganji ba Seminega ba Munyana ba Virginia na ba Fifi bongeye kubaho kubera imbaraga n'umutima wabo babyeyi b'imfura ndashimira kandi mwebwe mwari imfubyi mwanze gupfa bwa kabiri mwongeye kubaho muri yubaka mwanze guheranwa n'agahinda muri intwari cyane ubupfura ukwihangana ubutwari mukomeza kugira ni inkingi twese twubakiraho nk'igihugu iyi ntambwe ikomeye abarokotse jenoside yakorewe abatutsi bagezeho ndetse n'abandi banyarwanda muri rusange bayikesha ubuyobozi bwiza burangajwe imbere na nyakubahwa perezida wacu nyakubahwa Paul Kagame by'umwihariko waje hano Mayunzwe ku itariki ya 19 Gashyantare 95 ubwo hashyingurwaga bwa mbere abacu twakuye kuri Karuvariyo aho bari banamye ubutumwa bwayibuka bushimira nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame by'umwihariko turaza kumugezaho banyacyubahiro muteraniye hano nshuti bavandimwe banyamayunzwe by'umwihariko mukomere dufite u Rwanda dufite ubuyobozi bwiza dufite ubuyobozi bwiza budukunda jenoside yakorewe abatutsi ntizasubira ukundi dukomeze kwibuka twiyubaka abacu tubaha agaciro bambuwe ntibazazima duhari mugira amahoro Imana iturinde kandi duhe umugisha